Ndabasuhuje kandi mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza, ikaze muri aya makuru yacu agezweho. Munyemerere mbabwire ko mu karere ka Gatsibo inzego z'umutekano zatangiye iperereza ku mvano y'urupfu rw'umugore n'abana be babiri n'abagejejeho ku munsi w'ejo bapfuye mu ijoro ryo kwa 11 Kanama 2026. Polisi y'u Rwanda ikorera mu ntara y'Iburasirazuba ivuga ko hatangiye iperereza ku rupfu rw'umugore wo mu murenge wa Muhura mu karere ka Gatsibo wapfuye urupfu rw'amayobera agapfana n'abana be babiri. Ku munsi w'ejo mbagezaho iyi nkuru nababwiye ko nzagaruka n'ubundi mbagezaho update zose zijyanye n'iyi nkuru. Rero ngarutse ahangaha kugira ngo n'ubundi mbagezeho amwe mu yandi makuru yatangajwe nyuma yo kubagezaho iriya nkuru. Kanda subscribe ubundi tujye dukomeza kugenda tubana makuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Ikaze. Byagarutsweho n'umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburasirazuba Hamdun Twizerimana avuze ko nyuma yo kumenya iby'urupfu rw'uyu mugore imyaka 36 wari utuye Muhura n'abana be babiri rwabaye mu ijoro ryo kuwa 11 rishyira irya 12 Kanama 2026, inzego z'umutekano zahageze ndetse zitangira gukora iperereza. Yagize ati aya makuru yamenyekanye atanzwe n'abaturanyi aho ubuyobozi n'inzego z'umutekano zihutiye kuhagera zisanga bose uko ari batatu bapfuye. Hari ibyavugwaga ndetse bikekwa ko byaba byateye urupfu, ariko icyo twavuga nuko ibivugwa byose atari ko biba ari ukuri. Imirambo yahise ijyanwa mu bitaro bya Kiziguro kugira ngo ikorerwe isuzuma ndetse n'iperereza riratangira ngo hagaragazwe impamvu nyayo yateje izo mfu. Mu makuru yavugwaga n'abaturanyi bakeka ko uyu mugore yaba yiyahuye abitewe no gufuhira umugabo we ngo wari ufitanye umubano n'undi mukobwa. Munyandamutsa Arabat yagize ati hari urwandiko uyu mugore yanditse ruriho izina ry'umukobwa ashinja kumutwarira umugabo, aho yagaragazaga ko kubyihanganira bimunaniye. Ibi rero bituma dukeka ko yaba yiyahuye akanagira uruhare mu rupfu rw'abana be kuko batari barwaye. Mu by'ukuri nyirango iyi ni imwe mu nkuru ikomeje n'ubundi kugenda ishengura imitima y'abaturarwanda. Mu by'ukuri bibaza bati ubu bugome ndengakamere umuntu abutekereza gute? Murekeyisoni Domina avuga ko batunguwe n'aya mahano ndetse yabakuye umutima. Ati iyi nkuru yatubereye incamugongo, n'ubu ndibuka aba bana bakiri bazima ngasusumira. Ni akaga kubona imirambo y'abantu batatu bapfire rimwe nta wari urwaye. Ndagaya imyitwarire y'aba bana ntibabere bagenzi babo inyangamugayo ku buryo babakururira mu bibazo nk'ibi, ariko ni ishyano ku muntu ufata imyanzuro nk'iyi imwambura ubuzima ikanamwambura abaziranenge b'abana badafite uruhare mu bibazo by'ababyeyi. Iyi nkuru nibagezaho ku munsi w'ejo nibazaga mu by'ukuri buryo ki aba bana bagendeye mu kibazo cyo kuba ababyeyi babo batumvikana. Amakuru y'uru rwandiko kandi yanemejwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhura Rudasingwa Michel. Yavuze ko abaruvugwagamo barimo umugabo wa nyakwigendera n'umukobwa bikekwa ko bafitanye umubano wihariye bahise batabwa muri yombi kugira ngo n'ubundi bakorweho iperereza. Uyu muyobozi yasabye abaturage kwirinda gufata imyanzuro mibi ibaganisha ku gutakaza ubuzima, ahubwo igihe bafitanye amakimbirane na bagenzi babo bakagana ubuyobozi bukabafasha. Ati si byiza kwihorera, sinabyiza kwihererana ibibazo, kandi ubuyobozi bubereyeho gutega amatwi abaturage no kubafasha gushaka ibisubizo. Abaturage turabasaba kwirinda gukoreshwa n'umujinya mu gufata ibyemezo bigayitse birimo n'ibyo kwiyambura ubuzima. Byari ibyo, dusubire mu biganiro byacu biri imbere.